ubwo ni bya bindi nakubwira ngabyo kutamenya ibyo ari byo utamenya kikoracu we rero ubwo yirase ngo kumugore cyangwa ni yaraza umugore wuko ameze yewe umugore wajya jambasa none we nkubwira icyo nabyo twigarira we rero icyo cyaramuneneye kuko n'umwiyezaho n'uvuga ikintu utazi ukamumerera nabi akantu gato umugore aragufungisha umugore yagwawe wawe agufungisha byoroshye kurusha uko indaya yagufungisha murumuna wawe yagufungisha uwawe ari we nakubwiye ngo hari umuntu witwa uwacu iryo zina ndarikunda abanyarwanda hari abantu bagira bakunda ngongera nkabyo hari aho najya mbita uwacu mushiki wacu utuma twishima oya abana bagira abana bagira nakwita ngo bazivamo cyangwa utuma cyangwa baguhora iki nawe nakwita gutyo ni bitatu buriya bari kana yazize ibintu bitatu kuri njye ndakora nk'umusesembuzi uko mutwita yego cyangwa ukunyita uko muri you are true analyst professor ndabikubwira kandi nta bwishobozi burimo na muntu mpagarariye muri iyi si oya ndi uvugira ibya baronga mwerekanira karindiro warubasha muheta umuntu areba akakubaza atari ko wazize iki maroga avuga ntuzagende nawe umbarize icya mbere ntakeka ni ukuvuga ngo ndakora ubusesenguzi ntakeka ko barikana ari umunyabwoba udasanzwe agatunga imbunda se ni umunyabwoba nibyo ngira ngo umubwire bakagutega imitego imitego rero ntabwo ari amafaranga gusa turakuba imbunda kuba ari n'umugore igitsina cya kenda kubwiraga ari nacyo nakubwiye nacyo kiri mu bica abantu igitsina amafaranga gukunda mu gitsina amafaranga ujye ubyibuka igitsina amafaranga n'ururimi inzoga ariho uzazi bimwe mu byo nabonye ntihagire ubikotinga ariko ibyo nabonye ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko umugore ari we wasinyaye ubwo se akagambane akagambane se ugira ngo ninde nibyo mvuga hari umuntu wamugambaniye ariko kumugambanira nabwo kugira ngo bakugambanire hari ahantu bahereye icya mbere cyo nibyo nakubwiraga cyari cya gatatu nari kukigarukaho umuntu yamugambaniye ahereye kuri icyo cya gatatu we nari kuba nageze icya kabiri ahereye ku buswa ubuswa mvuga ntabwo ari ubwo kuba uri mwarimu cyangwa uri dogita cyangwa uri kandaka injiniya oya ubuswa mvuga ni bwa bundi bwo kwivamo umunyarwanda yize umwana we bazivamo babyita bicongumu none profesa kuba barikana yaratunze iyo mbunda ibyo bikoresho iyo myaka yose izo ntwara iyo y'umugore uvuze icyo cy'umugore uvuze ntabwo nari ngezi nabibonye ku mbuga nkoranyambaga ariko n'abantu barabivuga ariko ntagaratira guha ariko ibyo ari ibyo ari we wese niba atari umugore ni kingoni mwako kingoni mwako ashobora kuba umugore ashobora kuba umwana we ashobora kuba ndugu yake ashobora kuba mugenzi we babanye bariya bose ubona aho hose bajyaga akibaza ko ari inshuti ze cyangwa akabasuzugura akanavuga n'ibyo atagomba kuvuga bakamutega bakabiripotinga kuko ribuye nta mubyara igira niba ugira ngo ufite mubyara wawe muri ribu uribeshya kuko nawe aracunga abakadabarangana se abakadabarangana oya ntabwo ari abakada gusa abanyamuryango bose barangana muri principe za RPF naho muri platike iyo mvuga principe iyo mvuga ti muri platike zose ni za pepe principe na platike ni ibintu bibiri bitandukanye n'ibyo nakubwiraga cyangwa rubaza neza nicyo gukundira muri principe abantu barangana no muri pratike mu mategeko barangana ariko hari ikintu bita consideration consideration hari ahantu haba inama bamwe bakajyamo abandi ntibajyemo hari n'ahantu bahurira bamwe abandi bakubona baturajya he bajyaga he hari n'abantu nkajye gusetse noneho mbiganirire ndabaye ciyamani yego kajya amaciyamani ku rwego rw'umudugudu oya rw'umudugudu nza kuba na ciyamani ku rwego rw'akagari yego ariko byagera kuri kaburimbo
uyu nguye bahandi muri kahandi babageze ku rwego rw'umurenge urwego rw'akarere bikagomba kuba boko ugasaga babwe turarutaga simvuze ngo bandi byo nibyo nakubwiraga hazamo ikitwa consideration iyo amadosiye mwese muyazanye ntabwo bareba ngo yaje mbere kuko arizaje mbere nanjye ubugubu iyanjye biri hafi ya titre rutaribara kuko dosiye yanjye y'ubukotanyi urumva ari dosiye na CV irimo abo wavugaga bataravuka abo baba bahora iki nawe sinawe ni benshi cyane n'ubugubu zijonjorerwa muri consideration biva muri consideration aya ni amahirwe y'imboneka rimwe wari uzi yuko mu Rwanda twagize amahirwe yo kubona umuvuzi gakondo uvuye muri Tanzania akarusho kandi kuri uyu muganga nuko akwishyuza ari uko amaze gukira avura indwara zijyanye n'amarozi y'ubwoko bwose indwara zibasira igitsina gore inzoka zo mu nda z'ubwoko bwose indwara zose zibasira uruhu uyu muganga ni uzivura hari abasore n'abagabo batishimiye ingano y'igitsina cyabo uyu muganga nabo yabazaniye umuti ubafasha kucyongera ubushake bwo gutera kabariro rwose bagashimisha abo bashakanye uno muganga kandi avura diabete impyiko umwijima igifu ndetse n'izindi ndwara nyinshi tutabashe kurondora abagore n'abakobwa bakunda kugira imihango ihindagurika iva ntikame ndetse n'ama infection ku bagore n'abagabo mu gihe waba wifuza ibindi bisobanuro ushobora guhamagara kuri 0783 32 6 8 cyangwa se ukaba wacangaha akamenyetso ko guteranya 255 74 36 64 mu bice bitandukanye waba urimo hirya no hino ku isi uyu muganga biroroshye cyane kukugiraho yewe no kukugezaho imiti ni mukanye nkako guhumbya okay deka tubasuze kandi twishimira umwanya muduha nitwa bavuga neza Jonathan professeur Maronga Pacifique no musaza ukibasha kuduha umwanya kugira ngo tuganire tugataramana nawe hanyuma rero yari ingingo nanone zidusaba kugera kure aho tutakishyikira turamwegera katuganiriza ku itariki 13 nubwo amakuru yatangiye kugaragara urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwemera ko rwafashe Barikana Eugene umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda bamufatanye ibikore ibyo intwaro bavuga ko bamufatanye grenade ndetse na magazine y'imbunda bita AK-47 cyangwa kutyo nzumva sinza amazina yazo uyu depite Barikana mu byo yakoze kuva 2013 kugeza ubwo yafatwaga yari umudepite mu nteko ishinga amategeko mbere yaho yabaye umuyobozi mu biro bya ministri w'intebe hagati ya 2010 na 2013 nibwo yabayemo kuva 2013 kugera 2013 yari umunyamabanga uhoraho muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu mu gihe hagati ya 1999 na 2001 yabaye prefe wa prefecture ya y'intara nako ya prefecture ya Kibungo nyine murambabarira iyo niyo ncamake umuntu yavuga ariko ikigaragara ntabwo yigeze abaho umuntu mutoya professeur reka tubashimire ko muduhaye umwanya rero hanyuma mudufashe kumva ikijya mbere mo hagataho ubivuze neza ntabwo yigeze aba umuntu mutoya yego icyo wenda utavuze nuko uriya muntu Barikana ni umuntu urebye niyo myanya yagiye abamo n'umuyobozi urumva ko ari myanya yo mu rwego rwo hejuru kandi yahawe ntabwo yayihawe n'amashuri yize njya nkunda kwishongora ujye umbabarira n'abadukurikira bajye bambabarira ntabwo ari ukwishongora cyane ahubwo ni ukwivuga kwivuga ibigwi kwivuga imyato burya no mu kinyarwanda bibaho ntabwo rero kuvuga ko yari yarize cyangwa se hari ibindi bikorwa bidasanzwe byaba byaramuhesheje iyo myanya y'ubuyobozi mu rwego rwo hejuru yego ariko icyo nakubwiraga wari uvuze bambe wari usimbutse cyangwa utaruvuze neza wenda kubera ko wavuga uko yagiye azamuka nubwo ari no kuzamuka iyo myanya yose ijya nko kungana ni imyanya yo hejuru no guhindura gusa ofisi ariko yayibonye kubera ko yari umukada ibyo abakada wa RPF inkotanyi
mukada wa RPF ngo tanye ukuntu jewe kabaronga babona na abantu nyine bafite amateka y'igihe kirekire icyo mu rugamba rw'inkotanyi agenda bagaruka ku buryo kubibagirwa cyangwa kubakira iruhande bitoroshye iruhande rwa systeme yo mvuga systeme wumve igihugu cyose muri rusange yego ubwo bo uje hano turi mu gihe cy'amatora ubona nk'abandi bantu bamwe bashaka kwinjira muri politike bakigira inkotanyi bivuge gutyo yego cyangwa bagashaka kugaragara nk'inkotanyi cyane ariko mu by'ukuri ari ibyo abantu mu giswahili tubyita ngo ni wakujya bakujya ni nk'abantu nyine urabona ubutunura ubwo mu maso wowe nabo ugeze ikinyarwanda uzi gusetsa no kwiganirira hari abantu burya baba bakuze nkajya ku buryo mukajya kose aba agomba kwihanagura ubutunura akagira atya kuko buraza waba uri kumwe n'umwana muto yatigira utya kuko ntibirana butangaza kuko we ntabwo agira buterwa n'imyaka naho ugeze abantu rero usanga nyine bo nyine batazi ubutunura bw'ubusaza cyangwa se bw'ubukada bakaza yemye gusa kandi bikanamuhira kubera ko kimwe mu bintu imyumvire n'imitekerereze ya RPF ngutagiye nuko bose barangana abakada bose barangana barangana bagira imyanya itandukanye ariko mu myemerere barangana barangana ariko kungana ujye ubisesengura nagira ngo nkwereke ko mu kwishongora nkanjye mu kinyarwanda biho kwishongora hari ahantu kugeza vuba aha cyane niho mbiretse ubwo najyaga avuga ngo ariko ari n'umwana namwe abanyamakuru kabimbaza ariko baronga yazize iki kubera ko ntari mu mwanya wenda nk'iyo ngiyo ya politiki ikomeye none ngo ababwira bakanabimbaza batari ko profesa ko batakugira kanaka ukanibaza yeee waje gusanga ari ukubera iki batakuremera reka icyo no kugisubiza nicyo nakubwira nari guhaye urugero nanjye narabyibazaga ngo ariko jyewe kubera iki ntari kanaka ariko ngiha igisubizo najya nareba ngo ariko uriya musore ari ibyo uriya musore ni jye wamwijije muri cyangwa ibintu nk'ibyo cyangwa bariya baje basangamo kuko ngende mu batangiranye nacyo imyaka 30 n'ingahe yishize 3-5 ariko ukabitekereza ariko uyu mwana w'imyaka 40 ajya kuntegeka cyangwa ajya kugera gute ku mugari wawe kuki baburemera ise ahari cyangwa se wawe usibye ko so burya jya ubyubaha abantu bajya bambwira ngo papa wanjye nkabwira nti ndabiyabye mwa basore bakarakara ndabiyama koko kuko burya harimo ubuswa umuntu ukwiriye izina rya so ni imana yo mu ijuru imana ishobora byose njyambwira ngo uwiteka kumwenyura uyu mwite ngo data ni sawa ndasowa kubyaye abandi kugita ngo so ndamurende aricyo ushaka gishake kibwire ni amaco y'indaca ni amaco y'inda rwose ajya kumvumba ngo muzehe wanjye yabona niyambariye ka kositime kameze neza nta hantu atiye ngo papa ntayisumbuke izo kubera ko atafite inkweto nk'izo baronga yambaye ubucamari yibereye iyo ngiyo aramusize sinzi irutsiro nshiri ati papa aya ibyo ni amaco y'inda ibyo ntabwo bituma ntabwo ntabibabwira bita ntabibabwira ntabwo ntabwo ko ntabibiri nabivuga mujya wubaha so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe abantu rero bagita papa bajye bajye rwose n'abari ababigitaga babireke jya gita muzemweroga birahagije n'icyubahiro cyiza muzemweroga cyangwa se profesa baroga ariko ngo ugita ngo papa wanjye oya ibyo ni ibyo none se profe wowe uravuga ko abakada bangana ariko hari n'abantu bagira confusion urugero rwavuga nazana
washingira ku hamya bwo hoza ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco wari ushinzwe umuco bampora iki nawe ngo yigeze kuba ari kuganira inkuru ari kubabwira ko yabaye umukada mu muryango bambwiye bati uri inkotanyi bati uri inkotanyi nkanaka se ati bati ubwo bishoboka bite kuki se ibyo bintu abantu batabyumva wibica amarenga we yigeze no kwivugira ko ubu ngubu ngo atubwo bumeze nkati tutarimara twagiye nari hariya kuri stade wari uriyo cyane rwose natete twari twicaye akenshi none se ngo muzehe nubaha nanjye nyine ndamwubaha rwose ni mukuru yaranduta mu bintu byinshi ariko nyine nibyo nkubwira ni nabyo navugaga abakada barangana se abakada barangana oya ndabwo ari abakada gusa abanyamuryango bose barangana muri principe za RPF naho muri platique yo mboga principe yo mboga ti muri platique zose ni za pepe principe na platique ni ibintu bibiri bitandukanye n'ibyo nakubwiraga cyangwa rubaza neza n'icyo gukodera muri principe yego abantu barangana no muri platique mu mategeko barangana ariko hari ikintu bita consideration consideration arahantu haba inama bamwe bakajyamo abandi ntibajyemo hari n'ahantu bahurira bamwe abandi bakubona baturajya wajyaga hari n'abantu bajye gusetse n'ubyo bwiganirire ndabaye chairman yego kajyamo chairman ku rwego rw'umudugudu oya rw'umudugudu nza kuba na chairman ku rwego rw'akagari yego ariko byagera kuri kaburimbo uyu bwibandi bari kahantu bageze ku rwego rw'umurenge urwego rw'akarere bikagomba kuba ko ugasanga bamwe turarutana simvuze ngo bandi ibyo nibyo nakubwira hazamo ikitwa consideration iyo amadosiye mwese muyazanye ntabwo bareba ngo yaje mbere kuko ari zaje mbere nanjye ubungubu iyanjye ibiri hafi ya titi rutaribara kuko dosiye yanjye y'ubukotanyi urumva ari dosiye na CV irimo abo wavugaga bataravuka abo baba boriki nawe sinawe ni benshi cyane n'ubungubu zijonjorerwa muri consideration biva muri consideration consideration niho rero ubwo nuze gutana cyane tugaruke ku byabarikana nabo bose ni uko tugenda turutana buri igihe dosiye yagereye buri cyamba nyine functionary ariko ugasanga nyine koko hari izo za consideration nyinshi zirimo ibintu byinshi cyane uyu Maronga ashobora kuba ari umusaza ariko si byo kuko hari abanduta nyine ibyo by'ibyo baba muri iyo consideration hari abashuri bati uyu nguyu yize ibi nabyo si byo kuko hari ubusanga n'ibindi byinshi consideration ni ibyo byo kwicara abantu bakareba ingingo nyinshi cyane hari nabwo wenda ngarutse ku cyakuzinduye cyangwa ku cyo wari uteruye bwa mbere cyabarikana hamwe basanga gusoma cyangwa kumenya ibiri mu mutwe w'abantu n'umutima w'abantu bigoye usanga nk'abo baba buhora iki n'abandi ntavuze hari nabo utijya kuvuga ngo urebe ko bwake kandi uzi ko uri kadari uri nawe ariko ntabwo ibyo ngibyo biba bigikora iyo bigeze muri consideration wowe unacunga sana ucunga ururimi rwawe ugacunga n'imikorere yawe kuko urwo rurimi rimwe na rimwe njya mbwira abantu bagaseka iyo niganira n'abasore mu Rwanda ibintu bikwica byihuta ni bitatu ururimi ntabwo rukunda kwica cyane biterwa n'aho wari wicaye kuko hari aho wicara ukivugira ukuntu ariko ntibijye kure kuko iyo mvugo yawe ntabwo nta kibi itwaye cyane ariko iyo uri hejuru y'inzu ukavuga rero nandika article ijyanye n'ibyo bita night echoes na somnambulism
ndabigarukaho ariko nabyo ujye bimenya kuko je ndi mwarimu ndacyo kiba cyakuzaje kugera ngo twegishe abaturage icyo bita night iko byageraga hagaho aha twicaye abantu baryamye ari nijoro hatabona ariko ko ntakebwije kavuga kadavuga cyane gasuhuza abantu duturage bibamo ndabandi bibaho ku bantu kuba urugero guhaye kavuga de uri abaturage waje Kevin wiriwe uraho kadakuraho kadaka ukamuvuga bwizina utenda gukunda sha utarawapfura wibeba ku bantu benshi cyane buriye ni bimwe mu butkibuno yatwitayirwara zimuri iki gihe kimwe nuko babyita night yuko se ndo kwabyita mu kinyarwanda ariko urabyumva icyo bivuga hari nibyo bita somnambulism somnambulism ni umuntu uryamwa agasinzira neza ariko aho kurota aryamye akabyuka rwose akagenda kadasinziriye neza neza ugomba kubigendera buke abo bantu rero bagendera bake kuko ari ufite ibyo tubyita ikibazo cya night echoes na somnambulism wirinda kumuhutaza ugenda buke cyane kuko ushobora kumuhirika akikanga yarasinziriye hanyuma rero uti mu Rwanda ibintu bikwica ni bitatu ni bihe Abanyarwanda namwe babanyamakuru cyane cyane aba bose benshi ubona barimo nabagiye bazira bya bindi by'agahaga gahaga wishwe n'iki ibyo avugaga bya rukuri agahaga kavuze yagahiritse yakabonye ati gahaga gahaga wishwe n'iki karamubwira kati bishwe n'urw'abagabo wowe uzari makarimi kawe umugabo akagenda karipotinga by'ukuri ndabya avuze ibyo yabonye kandi byari bihari korogohogo kakagikaraho karamubwira karavuga aragahirika karemera ariko icyo atamenye icyo atumvise neza nicyo agahanga kamubwira katubaca ugiga wako wowe ibimubwira duza umugenga kerukaga akabijyana ku mwami cyangwa kwa shebuja icyo rero ni ikintu kibi cyane abantu bagomba kumenya kuko hari ibintu biri mu cyongereza tuvuga ngo biri sensitive sana sana cyangwa delicate icya kabiri ni ikintu kijyanye n'igitsina ejo bundi nashimye numvise nishimye nasomye ibintu byo muri ribu mu nama ya ribu rero nk'izo ngizo nezo muri consideration kubyo nabona uko barabikora noneho baricara abayobozi birumvikana kose bose bafata ibyemezo basanga izi radiyo zanyu na televiziyo zanyu abantu bishinga ibi bintu ibi bijyanye n'abagore ntabwo abagore babyita bijyanye n'igitsina ryo naribagiwe bijyanye n'igitsina n'uburaya n'ubwomanzi n'ubushizi bw'isoni n'ibitera soni niko babivuga baravuga bati amaradiyo n'amateleviziyo barayafungira yego babivanaho kuri za nduguzizi numva nishimye kuko hari aho abantu bari bageze bamwe mwabo ngabo akazana ibintu akumva nawe ngo ni igihangage ukazanye ikintu kubera ko ibintu ari wavuga kuri social media yabikozemo amafaranga umushinga ariko mu by'ukuri ubona ari ibintu biri kwica umuco nyarwanda biri kwica sosiyete biri kwica abasore biri kwica urubyiruko muri rusange yego kuko birabayobya nabyo ni ibiyobyabwenge bitari icyo ni icya kabiri icya gatatu kuko ubwo nababeregaga ko atari inzoga oya tugaze ko ubugeni uko nazibuze ariko ubundi ntawuze dushaka barimo cyane n'abakunda hunda abahungu cyane kuko bari mu rugishi ariko ibintu cyitwa ifaranga nicyo kiza ku mwanya wa gatatu abantu bibiliya iravuga ngo mu gihe cy'imperuka abantu bazaba bakunda impiya impiya ni amafaranga noneho gukunda impiya rero ubu biri mu bana bose uhereye no kuri ibyo navugaga umuntu akagenda agashyiraho urubuga rwo gushakisha ikintu icyo ari cyo cyose ariko mu by'ukuri atari nacyo ashaka yashakaga amafaranga umuntu akagambanira neza yeyeyeye nibyo ajya abwira abantu buri gihe ingero zo muri bibiliya nibyo ngibyo nakubwira gaturana bigarukaho wenda dusoza kuri ibyo byaba babarikada n'abo bantu bose abo bavugaga
baba buhoriki burya baba buhoriki rugize ngo dikende yazize yazize iki ibiya wabyita idoje idoje nizo biya cyangwa ururimi ururimi ndarwa gide we ntabwo yazize byombi we iyo waruzize ntabwo uri bakira ururimi barwita karibi ururimi ni icyongereza nk'iki cyanjye ururimi ni igifaransa ururimi ni igiswahili nka cya kindi cya baraza bagitirira n'ikinyarwanda ni ururimi naho akarimi ni kariya nyine koko agahanga kariya karagukindura gasanga kwagukize ku naho impiya nizo nazo zikumanika zirandoge indoge naho ubundi amafaranga yo nta kibazo agira ni nayo yamanitse yuda usibye ko yuda wenda mwemera cyane rero yaratanze yabonye yagambanye umugambanye yuda wo muri bibiliya ndamukunda cyane ni ukuri ndamukunda kuko ni abantu bake muri iyi si babayeho n'abariho ubu ufata amafaranga cyangwa impiya cyangwa intoye akabona ko yagambanye akabona ko yakoze nabi yatanze shebuja yamurutishije ayo mafaranga none wakiyahura abandi ahubwo asubira inyuma akakwica ngo utazabimenya cyangwa se akareba icyakuvana mu nzira kugira ngo abone uko yarya ayo mafaranga nawe yuda we yarabibonye abona ko uko shebuja bamutwaye bucaka bucaka hari abaturiye muginga bagiye kumufunga ugerageje n'igihe cya none aturiye muntu baramubamba uriya muntu baramujyana imageragere kandi ni njye urikoze kandi ni njye urikoze arayajugunya niyo anayarya ahubwo ari imanika ati bamumanike ntahari n'aya mavuna muheto y'amafaranga ntagende azaribwe n'abandi ubona ari umugabo kuko ntabwo ari bake bambe ntabwo ari benshi ni bake cyane nta n'undi ndabona kandi yarangiza kandi avuga kubera shebuja ubundi ababivuga bavuga ko ngo zirafa ngo zirandonke yuda yaziriye kuko yizeraga ko yabona gutuma shebuja akora akavuga ko n'ubundi bajya kumufata ari bukora utundi ni yaravuga ati bagure nta nubwo yigeze yatekereza nicyo mubwira burya harimo urukundo rwinshi cyane muri ziriya ndonke za yuda harimo rwose urukundo hari urukundo rwa shebuja n'abandi barabikora ni babana b'umwami yahaye amata bo bakamwima iki abatwa baca n'inyuma bagira batya utabazi reka tunigarukire nari reka twigarukire kwa barikana ibyo bita ururimi ifaranga igitsina barikana wawe aguye he nibyo ehe pre processuma ni bitatu buriya barikana yazize ibintu bitatu ehe kuri genda akora nk'umusesembuzi yego uko mutwita yego cyangwa kunyita uko muri you are true analyst professor ndabikubwira kandi ndabwishogoze burimo na muntu mpagarariye muri iyi si nivugira ibya maronga mwerekanira karindiro warubasha muheta umuntu areba akakubaza ati ariko wazize iki maronga avuga ngo uzagende nawe umbarize ariko ntabwo nzazira karibi kanjye ndakakoresha nyine sigakoresha ndavuga ururimi rwanjye yego mu rurimi rwanjye rero mu rurimi no mu magambo ya maronga dore uriya mugabo barikana kugira ngo bamufate bamufunge yazize ibintu bitatu icya mbere ubwoba ni ukuvuga ngo barikana niba yemera ko ntabwo ndamuzi cyane turaziranye cyane ariko rero uri twariho tuganira hariya muntego kugira ngo umuntu w'umudepite dutangiriraho ibindi bikurimo yakoze uyihorere bamufatane imbunda hariya iyo mbunda njyewe navuga ngo icyambere ntakeka ni ukuvuga ngo ndakora ubusesenguzi ntakeka ko barikana ari umunyabwoba udasanzwe agatunga imbunda se ni umunyabwoba nibyo ngira ngo nkubwire kuko usibye ko muri kamere ye uko muzi ndamuzi neza cyane rwose nibyo yakubwiraga ariko icyo byitira ubwoba ni ukuvuga ngo gutunga imbunda yahoraga yikanga ikintu hari ikintu yikangaga buri gihe niba mu gihe cyose yabereye umuyobozi iyi myaka yose hafi 20 na ari umuyobozi mukuru kandi abayobozi bakuru imyaka 25 ishize
ariko atunze imbunda no kuvuga ngo nubwoba bwo mu mutwe nubwoba bwa muntu afite bwo guhora yikanga yuko ari ikintu cyamutera kikamuteza umutekano muke bikaba ngombwa ko yirwanaho cyangwa rwanda ku bandi kuko ntabwo atunga imbunda ntabwo bufite bw'uko uri mu rwandeho nuko muri isecyuwa uvuga ati haramutse habaye iki nanjye nakwirwanaho gutya cyangwa narwanda ku mugore wanjye ku bana banjye ku muntu ufite imbunda kuko hari abazifite ntabwo uvuga nicyo ngiye kukubwira cya kabiri nubwo ngo hari n'abazizanye muri RPF inkotanyi ariko hari abantu rugamba rutangira kubona imbunda byari byoroshye aho twabaga ko muri Tanzania nta kintu kivuga ko hari n'abaziguraga aho zigurwa akaba yifite pistole ye akaba azi ko agiye mu Rwanda agiye kurwanira igihugu akayitunga kubera n'umwajya arimo ariko ni n'umucuruzi ari n'undi bakazigira ariko hageze igihe inzego zibishinzwe z'umutekano w'igihugu noneho baravuga bati umuntu wese ufite imbunda nayizane ari abazihawe mu buryo bw'umutekano nyine bwo kwirindira umutekano ari abazizaniye bazukuyeho babaga cyangwa icyo bakoraga twabaga n'abakoze igisirikare akavamo ariko akayijyana ko nayo yabonaga n'uwayiha ntiyumvaga n'impamvu yayimuha bibaho rwose washoboraga no kubwira umwana uti wewe kijyana uri jeshi uri mu mwana wanjye cyangwa uri burubuna wanjye uzacakira imbunda nanjye dore aha hantu mba nta wahize nta wamenye yesi hoya barahari barahari nta bavuze ariko cya kabiri ni icyo ngicyo usibye byo by'ubwoba yari yibitsemo wenda n'abamubonaga bakabona nkanjye ukabona ntabwo ari umuntu wapfa kubeshya beshya gusa ukahita ubibona uti kumbe kuko igihe cyarageze cyo kuzitanga ni naho yananiwe gusobanura avuga ngo yazitunze ngo kugihe yabanaga n'abasirikare kubana n'abasirikare se bivuga ko utanga imbunda ngiye mbana n'abadore hano hari ikigo ntabwo rero bivuga ko watunga imbunda iyo myaka yose ukibagirwa no kugisubiza kandi hari n'itegeko ryasohotse hari n'abantu bazaga bakagenda bakakubwira bati wowe bavuga neza wazanye cyangwa we barikana turakeka ko ntabafite guhita ugaruje kakubwira rwose ubwo rero nawe kandi yarabizi wese kandi urumva yari mu bazi kiranga mu bikorwa muri iyo politiki yabaga bizi neza ko politiki yo gusubiza imbunda mu nzego z'umutekano ihari ntabwo rero wavuga ngo waribagiwe iyo myaka yose icyo ni icya mbere cya kabiri cy'ubwoba ubwoba icyo cyumvikana neza ndabisobanuye bihagije icya kabiri ni icy'akagambane yakozwe nande ubwo ugiye kumbaza uteze nawe bandi bamugambaniye ntabwo ari umuntu wamugambaniye ntabwo ari sisiteme cyangwa leta yamugambaniye ubundi biranashoboka umuntu akakugambanira kubera impamvu bibaho ku isi yose ntawe bitaba ariko ubundi umuntu akagushaka akabura icyo akurega akaba yazana n'imbunda akayishyira aha ngaha ayizaniye ahubwo ati ndamufasha ayifite ariko mu by'ukuri nayo yari afite ahubwo ari we wayizanye kubera ko wamushakagaho ibyaha n'ayo mafaranga bibaho burya umuntu bashobora kugutekaho umutwe bakakubwira turiya mugiga n'imfura n'imaronga bariko bakakuzana bagashyira igipfu nika cy'amafaranga hano cyangwa bakayashyira kuri konti yawe bakagutega bakagutega ya mitego wa mugiga yavugaga mwese mugiga ariko ntukagira muri bakagutega imitego imitego rero ntabwo ari amafaranga gusa turakuba imbunda kuba ari n'umugore igitsina cyake ndakubwiraga ari nacyo ndakubwiye nacyo kiri mu bica abantu igitsina amafaranga mu gitsina amafaranga ujye ubyibuka igitsina amafaranga n'ururimi inzoga ariho uzazibika bimwe mu byo nabonye ntihagire ubikotinga ariko ibyo nabonye ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko umugore ari we wasinyaye ubwo se akagambane akagambane sugira ngo ndinde nibyo mvuga hari umuntu wamugambaniye ariko kumugambanira nabwo kugira ngo bakugambanire hari ahantu bahereye icya mbere cyo
nibyo nakubwiraga cyari cyagatatu nari kukigarukaho umuntu yamugambaniye ahereye kuri cyo cyagatatu we nari kuba nageze cyakabiri ahereye ku buswa ubuswa mvuga ntabwo ari ubwo kuba uri mwarimu cyangwa uri dokita cyangwa uri conduct engineer oya ubuswa mvuga ni bwa bundi bwo kwivamo umunyarwanda yise umwana we bazivamo ushobora kuganira na Jonathan wowe ukaganira na Baronga kakure arubajije uti utari ko Baronga wowe wazize iki gahanga cyangwa gahaburize iki cyangwa kabwo uti Baronga wowe ko wari kada cyangwa ari umusirikari ubundi wowe wavuye mute ntana kabundugira twabukiga uri ndumvamo koko ntana kabundugira biterwa n'ukuntu wabajije yego none nange gashaduka ngaba gahanga babe sinumva icyo gahanga yabwiye ngivamo yego kugira ngivamo ngakubwira ndiri neza ukubwiye ko ntayo ufite tegende ifite pistole yaje uti iteze wabo ukagira utyaje ukabivuga kuko urumva ni muri yabitego iri bagomba afite ubugari nubaha cyane ngo kikulacho kikulacho kigodi bwako ni mu kinyarwanda hari n'abantu batabizi icyo bivuga kikulacho kigodi bwako kikulacho kigodi bwako bivuga ngo igiheri kikurya ni kiri mu mwenda wawe kawe wa mwana we wowe ntabwo nzaho waraye ariko ntabwo byantangaza mbonye igiheri ubuhagurutse nkabona igiheri aho ngaho ku ipantaro yawe ariko nabibona nkibazaho kivuye nkakeka ko ari kuko waje hano iyo utaza hano ntabwo ari kukizana ariko icyo nacyo ni cyarya cyane kuko bagisize kuri iyo ntebe kandi iyo ntebe ntabwo yicaraho ariko niba uri umushenzi wagiye mu buriri bwanjye birumvikana ko ubwo noneho wahageze so kikulacho kigoni bwako baba yego baba nibyo ngibyo bitatu byanze bikunze igihe igihitanye barikana n'iki muri hafi ngicyo ahubwo wowe nuko ari uwo mugore ni muri hafi cyane ni cya giheri cyo mu buriri cya giheri cyo mu mwenda mu myenda y'imbere perezida Mwinyi yajyaga dusetsa ngo yadutse yaje bigeze kugenda arabago abanyeshuri bamututse bitutse byo mu myenda by'imbere koko se babimututse cyangwa kwari nawe kwari ukurema kese bari babubwiye ibyo bashaka abanyeshuri abaswahili n'abaswahili nyine avayo yarakaye cyane ngo abijyana ngo abasore nta adabu adabu nta kubaha bagira ngo bamututse ibi bitutse ibyo by'imbere mu byenda ubwo nange mvuye ku mubarongo ubundi bivuga uko nguko ariko ntabwo ntibavugirishe ibyo niho mvuga gutyo rero so ni ukuvuga ngo Barikana yahuye n'ikibazo cy'ubwoba yari asanzwe afite kimurimo kuko nta mpamvu n'imwe igaragara mu gihugu cy'u Rwanda umuntu w'umuyobozi muri urwo rwego cyo gutuma wikanga ko hari ikintu cyakubaho cyatuma utunda imbunda cyane cyane grenade grenade yo ni rose akaba nyine n'icyo cy'ubwenge buke nakubwiraga ubwenge buke grenade ishobora no kuguturikana umwana yayikoresha n'ikindi cyayikoresha cyose ukagira utyo bikagushwandukana niwe ngo rero harimo ubwenge buke harimo nyine kutareba kure noneho akaza muri icyo kibazo kindi rero cy'akagambane ni ukuvuga ngo akagambane gashobora kurya kuza mu buryo butatu wowe nkirwa na rugero nari guhaye ukavuga uti ariko Professor Baronga uwo hari icyo ushaka kumenya ngewe ngakwizera nka Jonathan ndasubizaga ibibazo byawe nigishaga rubanda nari nsobanurira ibintu rubanda ngwaranarize cyangwa sisesengura mpamvu sisesengura miterere y'abantu nzi ngo ni Professor ngo nigishaga abantu nta kintu mpemba nta nicyo mpemba nta n'uzakimpemba na kimwe hari abambona mu binyamakuru atari ku Professor ugomba kuba arakize uzadusengerera amafaranga bariya abanyamakuru baguha ntayo rwose kabisa namwe mujye mubibabwira ko bamuje kureba muzehe ngo mbagire inama mbigishe mbasobanurire ibyo mutazi
hina na rimonye n'umuntu wagenza amahanga kagenda nkabona bagira nina hari umwe wajyaga zano witwa Placide najyaga amubwira ariko se wa mwana sinari nzi ko agiye kurogora ariko ejo bundi rwose namugiraga inama yo kurogora ngiye kubona mbona aradumiye ubu ntararogora bazatorogora ku itariki ya mbere y'ukwa gatandatu ubwo bukwe nzabujyamo kuko hari n'ibyo mbabwira kugira ngo mumenye uko mubaho iyi si ntabwo isakaye ku mugari wa umunyamakuru umwe nawe nikundira mujye mumenya nk'iriya ndege iciye hariya mvuge ngo ariko kuri kiriya ndege uhora icano hejuru ubu njye aho ngora amanyanga kandi nzi ko indege zindeba iyo iciye hano hejuru buri gihe dore icaha buri gihe mba nzi ko ishobora kuba ifite kamera cyangwa se hari ibintu ugomba kwirinda mu buzima bwawe niba udashaka kwishyira mu bibazo aho rero niho Barikana yaguruye yayobewe aho hari akarimo ejo uzaburirira mu myotsi warayobewe aha abandi bahahiye mujya muhaha muhaha ubwenge kuko ubwenge ni ikintu gikomeye cyane ugomba kumenya ngo imitego ndayisimbuka gute cyane cyane iyo wageze mu rwego rwa politiki nka kuriya nicyo gituma ubona yibera ahangaha ntabwo bivuga ko nanjye nta wantega n'uyu mutwe wanjye ntawe uvuga ko hari utagushaka ngo aka gatwe ariko njyewe nzi ko mfite agatwe gatoya ukakarinda uruguma rero nk'uko ushaka nk'uko wa mwana nk'uko nibyo iyo ufite agatwe gato ukarinda uruguma kandi ukajya umenya ko muri iki gihugu babicwagumu ibyo bitwe binini babyita bicwagumu mu giswahili ntabwo babyita bitwe binini babyita bicwagumu none profesa kuba Barikana yaratunze iyo mbunda ibyo bikoresha iyo myaka yose izo ntwara iyo y'umugore uvuze icyo cy'umugore uvuze ntabwo nari ngeze nabibonye ku mbuga nkoranyambaga ariko n'abantu barabivuga ariko ndagaratira guha ariko ibyo ari ubyo ari bo bese niba atari umugore ni kingoni mwako ashobora kuba umugore ashobora kuba umwana we ashobora kuba ndugu yake ashobora kuba umugenzi we babanye bariya bose ubona aho hose bajyaga akibaza ko ari inshuti ze cyangwa akabasuzugura akanavuga n'ibyo atagomba kuvuga bakamutega bakabiripotinga kuko ribuye nta mubyara igira niba ugira ngo ufite mubyara wawe muri ribu uribeshya kuko nawe aracunga ribu si umuntu oya bareba ngo abakire si abantu abakire ni abantu ariko ribu si umuntu kibigendera ugomba kuvuga uti mba mu gihugu kigendera kuri sisitemu imeze tukayimenya tubyemera abanyamakuru nkamwe urahagurutse ukizeho teve uragiye uriye uravuze ariko ibyo bintu uvuga ufite digiri uragarukiriza ko bagahagaga ari bari hari na consume freedom of speech yo freedom exactly actually you are right kibazo cy'abanyarwanda urasaka aho abanyamakuru b'abanyarwanda ni icyo ngicyo ni freedom of speech na demokarasi ibyo birabakindura kubera ubusa ariko igihugu kirabiduha yes kiranabidusezeranye ariko rero kiguha iki se freedom of speech igirwa n'umuntu uzi ubwenge uzi no kuyikoresha waguha imodoka se ukiga guyitwara ikakugonga warenganya uwayiguhaye cyangwa uriganya wowe uzi ko utazi gutwara imodoka neza turabimenyera uri mu mujyi wa Kigali njye muhera iyi modoka amaronga ni uko nawe ifite shaka kandi nyifite nayo iguhaga wowe urimo ubanza utwara nyagasana yikuzangabire profe ariko umuntu abaye imodoka agiye maronga umuntu abaye ibyo nashakaga namushakagaho noneho njyewe kubikoresha birananiye ndagonze guhaye urugero rw'imodoka ngeze hariya imodoka nyitaye ku giti nanjye intaye ku gati njye nyitaye ku giti nta ku gasi ari cyo kinyarwanda cyiza warenganya nde uwayiguhaye oya warenganya imodoka oya demokarasi nta kibazo igira freedom of speech nta kibazo igira kwisanzura babyita gutyajya ngo nta bukingo buhari ntabwo ari ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo ubwo nta bwinyagaburiro njye ndi inyagaburo njye ndi ndusha kwinyagaburo
Ninde ada muri za kamera ndinyagambura. Eh? Uri umukada. Kada? Eh. Eh wivotanye yepo. Nyine uri nyagambura ko umaximo. Uko shaka serious re. Kimenye menye mbaze cyo shaka. Ubuje ko ndagusubiza. Nta kintu ndinya kuvuga hano muri isi. Ndinyagambura. Cyane bihagije. Nta numbwira ibyo mvuga. Nta numwe muri iki gihugu rwabo kuvuga iki. Uya. None professor. Kandi ndumva kuri media ahubwo gye ubwange mu bwinyagambiro bwange. Menye ndavuga ko ariko iyi modoka igeze ku rutare Rwanda ba aho ni hafi y'iwacu igeze mu rutare Rwanda ba cyangwa igeze ku rutare rwa Kamegeri rwo nta kibazo rugira u Rwanda burareba mu kabande wa mujinga we kuko utamenya ngo ariko hano ndageze buke no kubiyererekanya n'indi modoka birashaka mpagararira cyangwa subira inyuma rivase gatoya mugenzi wanjye uvuye rubegera cyangwa mubwishaza niko twahitaga ahite uko jewe nari ngeze ku rutare Rwanda ba ahantu ni hari hasi ni ngera yo singaruka n'icyo muzira ni nacyo ngire ubwinyagamburiro abantu bakoresha nabi demokarasi koresha demokarasi ya Rwanda gi urafata demokarasi yo muri Amerika uyikira mu Rwanda bizana Kigali urabitiranya urafata professor adirinda niba ari adirinda umugeragera professor Baroga ndabwo ari byo professor wo muri Amerika menya ari umugande n'ubisabwa Kigali na professor Baroga ugomba kumenya uri we my friend n'urutare Rwanda bari barugezeho ukamenya neza uko bigenze nimo dukutwaye uko imeze abaswe rero ngo ana marere mama ana marere yanarukia najye uhagarira enda bio ugomba kumenya bio bio ni speed vitesse speedy modoka ya nahuri n'amakona yarimo ariyo mwita imitego nimo dukutwaye mu shoferi umenya hujya ahuvuye ahugeze ndahugiye ubura cyari umusore ndiwe kimara ndi minsi ese ese professor uwareba kuri icyo cy'amakona uwareba kuri icyo cy'amakona icyo cy'amakona uvuze abafaransa ari cyo bita ngo ni avoir le cadavre dans le placard ntabwo barikana yaba yarageze mu ikona ariko ntamenye kuri tambukamo gitwari anafite nako gakadavre eh nyene kadavre ahubwo kadavre we yari kadavre tayari kuko iyo wacye muri ya myanya yose ubuze yari ahubwo ni kadavre ndi kadavre urabimenya gusa nyine ubutarashira mu mwuka ariko dore nk'ubu n'ubu depute nyine manda ye n'ubu yariranye hara hantu ugomba kumenya ariko ngende mu matora gyureye bariye mu nama z'abadepite bambe ubu tujye mu badepite hari abantu bagomba kumenya akavuga atari ko twebwe turi ku ilisiti ubu ngo bari ilisiti ya RPF iyo yatowe kera ntabwo ibajya kubabwira ngo mujye muri komisheri ntabwo bajya kwa gasinzigo ubu gasinzigo nabuze mbona itangazo mu gitondo oda nawe yabaye umudepite ajya no muri yara nawe ndamuzi cyane ahubwo wada azisenze nyine uzababarire hari ibyo ndavuze nyine kubera gahaga wishwe ni muri iki gihugu ninde ntazi nawe ni bake ariko ndavuga uyu nguyu ndamugenza gutya na gutya iyo kadavure rero bavugaga ni barikana kutamenya ati niba ko mfite grenade hariya kubera impamvu ndakubwiye by'ubwoba kutigirira icyizere guhora ufite ikibazo kiniki kuko ntabwo yari yo gucuruza ntabwo amafaranga akeneye ndamuzi Bernard afite ikibazo zabyo ntabyo mvuze cyane rekera ibyaha ariko se niba utaze no kwari kwa Baronga ukavuga uti noneho iki kibazo cyane kigurisha gute na gutya ko ntabwo yari kugurisha imbunda iyo mbunda ntabwo ku muntu nkabarikana ntabwo yagurisha imbunda cya mbere cyo ntanu wayigura kereka ari abandi ari abangaba kuki se negotiation yo kugura ikibanza tabera imbere y'imbunda uburyo nabwo ngo warukuru imbunda dore mva nuko nshaje nari kukubwira ni mama faranga nigere kugisenye bari ziranira hamwe bari abantu bose barazifite abari abitwa ni bari bazendereri baza batarendo bari abaye mu bari ya no imbunda ukayinyuza heze aho rero ngaho sha nicyo kibazo
bagenda nizinjira se nene rabuyindiri yikoreye barikana yarayikoreye cyo kibazo kandi n'ibyo nakubwiye wo mwana we ari nabandi bazifite barikana we cyo cyatumye afatwa yego nuko nyine yarayifite we nk'abandi babazifite kuzo navuga ngo rikanakanakana nange narengiye wari kumbaza atari ko profesa kwabuze wari nabandi bazifite ubwo wabatuzanye ati tubwire neza n'abandi wakandegera ku muvinyo dore ko ngo akari munda y'umugabo gasohorwa na kari munda y'umubindi n'umugadi ngo ni ikiri munda y'umugabo gisohorwa n'ikiri munda y'akabindi nanjye rero cyakora bimaje gutya kuko nanjye ndi driver ambajije icyo kibazo ati babandi wavugaga ni bande navugaga ni dore icyo navugaga nkamubwira generali hano muze tujyane kuko mbanze ko generali ayifite ubwo ni bya bindi nakubwiraga byo kutamenya ibyo ari byo utamenya kikuracu we rero ubwo yirase ngo ku mugore cyangwa ni yaraze umugore w'uko ameze njyewe umugore wajya ajya mbasa noneho nkubwira icyo nabyo twiganirira atari ko warayuje kugera hano cyangwa usa n'ubudandabirana cyangwa uvuga nayitiye ko bya bindi nakubwiraga nayitiye ko nakubwiye ko ari umuntu wigera hano bwije ari nijoro ukiyicarira nk'ahantu yicariye nkinywaraga akasukoro ariko mvuga abantu banyumva ati biriya byo ni ibiki ni urugero nguhaye ese ubundi wanywereye cyangwa ari kumwe nande kumubwira ari kumwe n'abantu iyo ngiyo niririmbiraga gusa ukamenya uko ubisobanura we rero nicyo cyaramunaniye kuko n'umwiyenzaho n'uvuga ikintu utazi ukamumerera nabi akantu gato umugore aragufungisha umugore yagwawe wawe agufungisha byoroshye kurusha uko indaya yagufungisha kurusha uko indaya yawe yagufungisha murumuna wawe yagufungisha uwawe ari we nakubwiye ngo hari umuntu witwa uwacu ibyo zina ndabikunda abanyarwanda hari abantu bagira ngongera nkabyo hari aho najya mbita uwacu mushiki wacu bamporiki utuma twishima oya abana bagira abana bagira akita ngo bazivamo cyangwa utuma cyangwa baguhora iki nawe nakwita gutyo ariko namwita iwacu utuma twishima ugira shebuja mushiki wacu abana yabita nabizi imana ndabona rinda ryanjye ryanjye ya leta ariko ngo ruhungire he oya rumaze iminsi ariko rutera hagusha ntari mwita ntari mwita rutera hagusha ngirente ntabwo nakwita umwana wanjye ngo ngirente ntagende hari amazina abanyarwanda burya bitaga abana babo n'ubu bakibita kubera ibintu byinshi njyewe ntabyita no kugira icyakora mpyisi ntari mwita mwita mpyisi mpyisi ziri hanze aha ngenza make wa mpyisi we kuko ndazizi kandi impyisi zose simbahumba nta nubwo ari za biheye profe ntabwo barikana ibintu nka biriya iyo bibonetse mu bakada hari abajene bakibyiruka bavuga ko hari icyiciro kituri hejuru n'icyitegererezo nibo baduha icyerekezo cy'ahazaza ariko ukabona nibo nyuma y'imyaka 30 nibo bafite imbunda nyuma y'imyaka 30 nibo bari kugira hati biriya ni iki basindiye mu baba bitaka mbago perezida nadutabare ngo turaziranye ngo jyewe ndi depute ukabona ngo jyewe yageze gutya bagasinda ni wasindiye mu ruhame yigaragura hasi mu muhanda rubeke rwose ibyo byo ni iki rero ariko nakubwiye ngo ako kanya uragirijeho ntukagarukeho cyane abasindiye mu muhanda burya ni bake ntababizira burya ko imodoka zitabagonga se ahubwo agaruka kuri bya rwa ruri ka karimi kagahaka ugaruka ndoze za ndoge indoge zigendere make cyane na ka karimi kagahanga gahanga wishwe n'iki hanyuma n'igitsina ukigendere make ibyo bintu bitatu n'ushobora kurinda ibyo bitatu kugaramba mu muhanda w'imbereye no kwihagarika ku muhanda ntabwo ari ikibazo kinini cyane hari umunyamakuru hano mu Rwanda wabwiye ngo cunga ikiva mu ipantaro muri lisani yawe ikimanuka mu muhogo n'igisohoka mu kanwa kawe ureke utaramira mu munga wawe burya rero uwo mugabo yarabeshye ikimanuka mu muhogo ntagihe na bibiri irabivuga koko kandi bibiri bivuga neza ngo cyinjira mu muntu
hama hane nta kibazo kigira ahubwo kimusohokamo reka nguhe urugero genda kubwira nka professor Maroko data bavuga ngo yari imfura idasanzwe niko bambwira yapfuye afite imyaka itanu ariko natangiye kunywa inzoga icyo gihe kubera bimwe no gutekereza ariko ntazo yigezamo maze imyaka irenze mirongo hafi mirongo itandatu niwera urungoro kandi abona rumwereye i Kigali oya ndabona Dar es Salaam i Bujumbura muri Amerika i Burayi aho hose nagendaga n'abantu bajya bamvuga ngo nkunda urwagwa aho ni abaginga ntabwo ndajya mu muhanda ngo ngarame kuko muri Amerika ziba zaransinzeyo i Burayi ziba zaransinzeyo hano natwaraga n'imodoka ubu nuko nayibuze gusa ngeze ino se nayibuze ejo bundi ahandi nyine muri rya kondo y'urutare rwanda ubu nayo mfite ariko iyo nafite imodoka uzabaza nigendera kuri moto nta kibazo ngera mwene pasitori nta mutiranura hasi na rimwe nta mutiranura hasi na rimwe neva nta rimwe kuki wasobanura gute ko professor Maroko agendera kuri moto none kuwa mbere akamara icyumweru akongera kongera kandi wagusize mu kabari wanahansize hari n'igihe bahansanga abana professor Maroko anatengushya umuryango RPF inkotanyi yazize muke atengushya umuryango cyangwa birangiye bisanzwe atengushya umuryango ariko nawe aritengushye burya rero iyo witengushye gatengushye hari umuryango abantu nge nkange ndamubabarira kuko navuga nta ngaha yabaye nukuta intamenya n'intabaza irira ku miziro ariko hariya gero ngita ubuswa rwose kuko mu muryango n'abandi bazaza erega igisambo ni igifashwa ni umuryango se umuryango wa RPF se si uvuga cyangwa uwe mu rugo kwa Barikana wa RPF umuryango wa RPF nta gihe batazawutegwa kuko amahame n'imyumvire ya RPF igendera irasobanutse n'ubupfura n'ubutwari n'ubugabo ariko aba ubimfura n'ubundwari n'ubumugabo n'umuntu w'umunyarwanda ntabwo bajya kubavana mu ijuru professor hambe abantu bihadye n'abantu bazwi n'abantu bazwi ubunyangamugayo noneho ariko ibimbere biri iby'indani abantu ukabibona ari uko ibintu nyine bivuyemo barafatwa ni naho ubimenye kandi ibyo nakubwiraga iyaba Barikana yarinyweraga inzoga cyangwa agakora ibindi bindi ariko akacunga akabazi icyo ribu ngo ntiyari izi gufata ku gakanu byagenze bite yarabyigishijwe abusolutire ingwe ntabwo yigeze imenya gufata ku gakanu yarabyigishijwe ribu irigishwa urayibwira uti umuntu yarayabwira ati mva umugabo wanjye afite imbunda na grenade mugende wenda tuvuge ko ari umugore abivuze cyangwa umwana yaravuze ati papa afite imbunda cyangwa grenade mugende cyangwa se inshuti inshuti nyashuti ino kotse mu magara navuga ati Barikana buri gihe dukanga ko nitwirata azatumena tukamenya ko afite ikintu mugiye yo muri ikintu nuko nguko ntabwo rero RPF nk'umuryango sinyivugira ndakubwira ko hari n'inama ntakijyamo usibye ko imyemerere yo ndahita yumva ntiwayiburamo niyo bwagira ngo data nimbaga ngo ngende umukirisito nzahora ndiwe mu gihe cyose kugeza gupfa nzahora ndi inkotanyi Professor dusoza abanyarwanda batarabona ibyago biruta ibindi bo bizeraga ko ibyago bibaho babyitaga guhuma amaso ku munsi w'ibirori gukuka amenyo ku munsi w'ibigori Abaswahili baravuga ngo siko yajya gukufa miti hutereza ngo yinguge iri bupfe aho yajya urabona ukuntu kabakegera gutya gasimuka mu biti gafite n'ubuzutu babyita uburyo bw'inguge buratukura kegera gutya
umunsi wayo wo gupfa aho yakoraga ikagira gute haragerera usiko yajyari kufa ibiti biragerera iyo iri mugere barikana ko ibiti biranyeranye ku munsi w'ibirori rero ngoje yirya itazi ku inyuma igihe cy'amatora cyari kigeze cy'abadepute barikana nibwo akuye mu nteko ishinga amategeko nari bubaze n'ikijyanye n'ubudahangarwa mu nteko ishinga amategeko ko burindwa ku buryo nkabirabatabirangiriza iyo mu kirambi mu budahangarwa bwa mwene muntu kuko ibyo byose bibaye rero ubu icyo nange najya ko nakibajije babwiriye umwana yinyoherereza hano kuri nubuze kuri WhatsApp ejo bundi cyo kintu natekereje bwa mbere ariko manda yabo ubundi ubwo babangaba hari ntabwo narebye se nitegereje kuko abadepute ba RPF abakandida sorry abwo abadepute abakandida depute ba RPF abo RPF zatoresha cyangwa abazitoresha kuri ticket ya RPF yarasohotse ntabwo nzi ko yararimo kuko yaramaze ngira mu mazuru mande byiri iyo zirangiye ubundi kubona ya gatatu yawo yamazemo yawo yamazemo nta yo bufite bajyanye mu yangaze bandushije kuyakiramo nicyo niho azu buswa kwibaza ngo wagiye burana PF ayawe washyizemo nangahize ntayo ari abayashyizemo reke byihorere hari abajya kuvuga batayange ari ntabwo bahari rero abo nabumvise byagahanga abumvise byagahanga baba babizi ko ntayo bashyizemo bakagenza make nawe cyakora rero tugarutse tuvuye mu rwenya n'uwo mugani n'ibyo za mbaguhaye ariko n'ubundi atara umenya manda ebyiri birashoboka ku ya gatatu hari abantu nanjye nibazagaho sinzi ntabwo nigeze ndeba neza harimo nk'abantu tayari bari bamaze kugaragara ko aha ku buryo batabagaruramo no kwiyamamaza nk'ubu nk'abariya bantu bariya bo mu ndongezo yo mu ruhengero ibintu biki abantu nk'abo baba wagize ibyo bita public ushobora kuba atari na sikando ariko wagiye mu bintu bigaragaza ko utari umwizigirwa cyane data yarimbaga ngo uruwo kwiringirwa yesu nta mwamini niba utakiri mwamini ifu utari uwo kwizigirwa hari ubwo bashobora kukureka ugakomeza ukagenda mbandi karangira ariko yarangira nyine ba bahungu twavugaga rero bati muri ya makona iyo muri ya makona bati noneho dore rusare rwanda ba ibeshye hano mbandikayo waca ubugingo wako profesa ariko gusa bitavuze nk'uko wari ubivuze yuko yawe wayamazemo kuko ntayaba arimo ahubwo bigeraho ngo twari noneho ibingibi bakaga gukoreya sikandare kuko gukomeza ukoreya sikandare nabyo si byiza ariko nka buriya nka RPF muri ya consideration yego abagira amahirwe n'abagira umwanya wo ku n'abagira ba shebuja ugira shebuja ugira shebuja utuma twishima iwacu abagabo buretse we natuve mu rwenya mba nisekereza yazagira untera amabuye kuko ingaruka zazaba mubi gati ku witeka umwana mutabyi ntazamutera umwaku yagira ngo n'umwana mutabyi ariko kubera ko nta mafaranga ntaye yaba yashyizemo akamenya kwifata neza niyo nama najya abantu kubabwira ngo niba ariko wowe numvise uzi n'indirimbo za kera niba utaravuzwe si ibicuma bagucaga ahubwo niki nibanga bakugiriye bizera ko uzihana waba baguhaye jari wiyongereraho butamwa nagenda niba baguhaye butamwa jari byandi iyo butamwa genda yireke ariko agahanga bishwe reka tubashimire
Urakoze cyane. Tubashimire namwe mwadukurikiye muri iki kiganiro twaganiraga na Professeur Maronga Pacifique. Hano ni ikiganiro cyacu kibandaga ku ifatwa rya député Barikana Eugene wafashwe ku itariki 16 nk'uko byatangajwe na Ribo. Bavuze ko bamusanganye intwari we mu rugo yarimo grenade ndetse na magazine y'imbunda bita ngo ni SMG ntabwo nzizi ariko ubwo dutegereje ikizava mu nyuma y'iminsi 5 ubwo nibwo iperereza barirangiza bagashyikiriza ubushinjacyaha nabwo bukajyana mu rukiko nibwo tuzamenya mu miziki ikijya mbere. Ibindi reka tubashimire tuzakomeza kubakurikiranira mu gihe ibihe byiza. Professor once again mwakoze. Nawe urakaza neza. Yego.